Bana b'Imana nimugire amahoro. Dore amasomo ku wa kane wa Pasika tariki 8 Mata 2021. Isomo ryamenye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 3 murongo wa 11 kugeza ku 26. Umuntu w'ikirema Petero na Yohani bari bamaze gukiza yanga kubaviririra, bitangaza cyane rubanda rwose, biruka basanga ahitwa ku ibaraza rya Salomoni. Petero abibonye niko kubwira rubanda ati, bantu ba Isiraheli, niki gituma mutangazwa n'ibimaze kuba? Cyangwa se niki gitumye muduhanga amaso ngaho duhaye uyu muntu kugenda kubw'ububasha bwacu cyangwa kubw'ubutungane bwacu bwite? Imana ya Aburahamu, ya Isaki na Yakobo, Imana y'abakurambere bacu yakujije umugaragu wayo Yezu, mwebwe mwatanze mukamwihakana imbere ya Pilato, kandi we yari yiyemeje kumurekura. Mwihakanye umutagatifu n'intungane, maze musaba ko barekurira umwicanyi. Mwicishije umugenga w'ubugingo, ariko Imana yamuzuye mu bapfuye. Turi abagabo bo kubihamya, kubera ko twiringiye izina rya Yezu. Iryo zina niyo ryakomeje uyu muntu mubona kandi muzi, maze ukwemera gukomoka kuri Yezu kumusubiza ubuzima bwe bwose mu maso yanyu mwese. None rero bavandimwe, nzi yuko ibyo mwabikoze mubitewe n'ubujiji kimwe n'abatware banyu. Nyamara Imana yujuje ibyo yari yaravugishije abahanuzi bose mbere yuko biba, ko Kristo yagombaga kubabara. Nimwisubireho rero kandi mugarukire Imana, kugira ngo ibyaha byanyu bihanagurwe, bityo hazabeho ibihe by'ihumure muhawe na Nyagasani, ubwo azabohereza Kristo wabagenewe, ari we Yezu, uw'ijuru rigomba kwakira kugeza ku bihe by'ivugururwa ry'ibintu byose. Ngibyo ibyo Imana yavugishije abahanuzi bayo batagatifu bo mu bihe bya kera. Koko Musa yaravuze ati, Nyagasani Imana azababonera mu bavandimwe banyu umuhanuzi umeze nkanjye, muzamwumvire mu byo azababwira byose. Umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azacibwa mu muryango wayo. Kandi n'abahanuzi bose uhereye kuri Samweli no kubamusimbuye bavuze iby'iyi minsi turimo. Ni mwebwe rero abaragwa b'abahanuzi n'abisezerano Imana yagiranye n'abasekuruza bacu, igihe ibwiye Aburahamu iti, imiryango yose y'isi izaherwa umugisha mu rubyaro rwawe. Ni mwebwe rero mbere na mbere Imana yahingukirije umugaragu wayo, iramuboherereza kugira ngo abazanire umugisha, bityo buri muntu muri mwe abone kuzinuka ibibi yakoraga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 8. Uhoraho umutegetsi wacu, mbega mu izina ryawe riramamara ku isi hose. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yezu Kristo uko yanditswe na Luka umutwe wa 24 murongo 35 kugeza ku 48. Abigishwa bari bavuye Emawusi, batekerezaga aba 11 na bagenzi babo bandi uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenya amanyura umugati. Igihe bakivuga ibyo, Yezu ubwe aba nguye ahagaze hagati yabo, arababwira ati, nimugire amahoro. Barakangarana, bashya ubwoba, bakeka ko babonye umuzimu. Nuko arababwira ati, ubwo bwoba bwose mufite n'ubwiki, kandi mutewe n'iki gushidikanya mu mitima yanyu? Nimurebe ibiganza n'ibirenge byanjye, ni jyewe ubwanjye. Nimunkoreho maze mumenye ko umuzimu atagira umubiri cyangwa amagufwa nk'uko muruzi mbifite. Avuga ibyo abereka ibiganza n'ibirenge bye. Uko bakamazwe n'ibyishimo ntibanyurwa, baba bo gutangara gusa. None harababwira ati, hari icyo kurya mufite hano? Bamuhereza igice cy'ifi yokeje, aracyakira akirira imbere yabo. Nuko arababwira ati, ibyo nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe nti, ni ngombwa ko huzuzwa ibinyerekeyeho byose byanditswe mu mategeko ya Musa, mu bitabo by'abahanuzi no muri Zaburi. Aherako ahugura ubwenge bwabo ngo bajye bumva ibyanditswe. Maze arababwira ati, handitswe ko Kristo agomba kubabara, maze ku munsi wa gatatu akazuka mu bapfuye, kandi ko uhereye Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ibyo nimwe bagabo bashinzwe kubihamya. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo wazutse naganze mu mitima yacu. Bakristo turi abanyabyaha, turi abanyantege nke. Muri aya masomo turongera kuzirikana ko nubwo turi abanyabyaha, Imana idahwema kudukoresha ikatugira imiyoboro y'umukiro wayo. Ububasha bw'Imana bukadukoresha, ikadutora, ikadutuma ku neza yayo. Mu isomo rya mbere turatangarira bikomeye Petero uburyo yiyoroheje we na Yohani nyuma y'igitangaza bari bamaze gukora mu izina rya Yezu, bakiza ikirema, bigatuma rubanda babarangamira bagira ngo ni kubwabo. Akaba umwana bereka inyenyeri, aho kwireba agakomeza kwirebera urutoki ruri kumwereka. Ariko Petero ati,
bantu ba Isiraheli, niki gitumye mutangazwa n'ibimaze kuba ngaho duhaye umuntu kugenda ku bubasha bwacu cyangwa ku butungane bwacu bwite? Petero nubwo yakoze icyo gitangaza ntayobeye ko ari umunyabyaha, wa wundi wari uherutse kwihakana Yezu, ariko arazirikana ububasha bw'Imana mu gukoresha ibyo ngibyo bugakiza bukababarira abantu. Ni impuhwe z'Imana zikiza. Ntabwo ari Petero bagomba kurangamira, ahubwo ni Yezu ukoresha Petero. Yezu niwe wo kurangamirwa. Mu ivanjiri ya none Yezu wazutse arabonekera intumwa ze zari ziri gushidikanya, akaziha ibimenyetso abereka ibikomere bye, ndetse n'uburyo Yezu ari imbere yabo bakongera kumumenya. Yezu aboneraho kongera kubibutsa ibyanditswe bitagatifu, kubahugura, la formation continue, akabahugura uko abantu bagomba kwigishwa mu izina rye, ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Amen. Bavandimwe, Yezu aje kwibutsa intumwa ze umurimo wo kumubera abahamya, être témoin du Christ. Ntayobewe ko muri bo hari abagambanyi, abahakanyi n'abanyabyaha, babandi badasukuye, ariko arabibutsa ko ari abahamya b'impuhwe ze, imbabazi z'Imana. Akayamvuga igira iti, Nyagasani ntabwo atora abashoboye gusa, ahubwo atora abadashoboye, abanyantege nke n'abanyabyaha, kugira ngo abashoboze, abahe ububasha n'imbaraga, abahindurira mu mutunganire, bamamaza impuhwe z'Imana ikiza ibyaha, la rémission des péchés. Impuhwe z'Imana zisesa urubanza, impuhwe zita ku butungane bwacu, za mpuhwe zo ku isaha ya 9, impuhwe zigendera ku mbaraga zacu, kuko wadutoye ari budushoboza. Ntabwo ari ku bwacu, ni Imana idushoboza. Bityo bakristo, nitugera tombora y'Imana, tukagira uwo dufasha agakira, tukagaburira abashonje bagahembuka, tugasengera abarwayi bagakira, rwose bavandimwe, tujye twiyoroshya, twe kubyiyitirira, kuko ububasha bwacu twebwe ubwacu abantu uko twiyizi ntacyo bwakora. Ni imbaraga z'Imana ziba zibidushoboje kubera Imana. Toute grâce, byose ni impuhwe z'Imana. Hari umugani bajya bacira ku ndogobe yari itwaye Yezu kuri mashami, ukuntu nyine yari ihetse Yezu, bari gusasa amashami ibishura mu nzira, aho Yezu bamukomeraga amashyi, aho Yezu yanyuraga hose ari ku ndogobe ashagaga nk'umwami w'ikuzo, bamukomera amashyi. Nuko ngo buke bwaho ya ndogobe ngo ubonye ko Yezu ataje kuyifata ngo bajyane mu mutambagiro, yo ubwayo irigwiriza, dore ko yari kunyungutira kuri icyo cyubahiro n'icyo kinyenga. Nuko isubira mu nzira yonyine yijyanye, yibwira ko bakomeza kuyiha ya mashyi no kuyisasira amashami. Nuko iza yishongora, aho kuyiha impundu nk'uko yabyibwiraga, ahubwo bayiha induru, bayitera n'imijugujugu ngo nibavire aho ngaho vuba vuba. Nuko yirukanka amasigamana, yamwaye, yashawe. Ye baba we, aha, kuki indogobe bayiha induru, bayirukanye n'ubwiyemezi bwayo? Muvandimwe, ntukijyane wenyine mutari kumwe na Yezu. Igihe cyose udatwaye Yezu uraseba, barakwirukana, iyi si iguha urw'amenyo, bagutera imijugujugu, shitani irakwanjama, uraseba, ugaserera, ugaserebeka. Hirya kure muri Afurika ngo hari umupadiri wigeze wiyemera kuri mashami, ngo agiye kugenda ku ndogobe, ngo ubundi yigane Yezu bamuhe ku mashyi nk'umwami winjiye Yerusalemu. Nuko afata indogobe arayurira, abandi bari kuririmba bikomeye. Amaze kurira indogobe iramuzunguza, agusha amazuru, aravunika yewe, ahitira mu bitaro. Nuko icyari reception gihinduka deception, ibyari ikuzo bihita bihinduka igisebo. Ye baba we, mbega kaga, padiri we. Yezu ariyoroshya, Yezu wariyoroshya. Bavandimwe mwogeze ubutumwa, muhamagariwe kwamamaza Kristo, Kristo umukene, Kristo umugaragu, Kristo wiyoroshya. Yezu uyu munsi abwira intumwa ze yagize ati, nimwe bagabo bashinzwe kubihamya. Guhamya nde? Kristo wazutse, Kristo wiyoroshya. Bavandimwe, ubuzima budafite Yezu ntibubaho. Indogobe itariho Yezu ntaho yagera, nta mashyi bayikomera. Ntuzigera na rimwe utera imbere mu gihe udafite Yezu, mu gihe udatwaye Yezu. Muvandimwe, ntuzigera na rimwe wiyemera ngo urashoboye, ngo urakize, ngo ufite ibintu byinshi, ntacyo wakwishoboza wowe ubwawe utagihawe n'ab'ijuru. Ubuzima budafite Yezu ni nk'ifi yavuye mu mazi. Umuntu udatwaye Yezu aba yapfuye. Udafite Imana ntiyabaho. Le centre de la vie c'est Dieu, le cœur est le centre de la mission, c'est Jésus. Padiri we, mukristo we, ntugasige Yezu mu butumwa. Petero n'izindi ntumwa batwigisha kwicisha bugufi, twemere ko turi abanyabyaha n'abanyantege nke buri munsi. Ntitwihagije, ntitwishoboye, dushobozwa n'Imana. Nka Pawulo uvuga ati, nshobozwa na Kristo untera imbaraga. Nous avons des limites et des faillances. Bavandimwe,
ikintu cyiza kandi gikomeye wakora mbere y'isengesho na mbere y'igikorwa cya buri munsi ni ukubanza kumva ko utihagije, tiya de limite, ndetse ukabanza gusaba n'imbabazi, ukicisha bugufi. Isengesho ry'umunyabyaha ubyemera, Imana iryakira vuba na bwangu kurenza wa wundi urega agatuza imbere y'Imana akumva ko byose abyishoboza. Ni nabyo umuhanga yavugaga ati si tu attends de venir l'ange pour m'aimer, tu ne m'aimeras jamais. Niba utegereza ko nzahinduka umumarayika ngo nkunde, ntuzigera unkunda. Muvandimwe, niba utegereza kuzaba intungane ngo nibwo uzasenga, ntuzigera usenga, kuko uba intungane igihe uri gusenga. C'est un forgeant qu'on devient forgeron. Ni umuhate mu isengesho, ni umuhate mu gukora icyiza. Bakristo bavandimwe, muri iyi minsi mikuru ya Pasika twimenyereze gutabaza Yezu aho turi hose, buri munsi, buri kanya, ngo tujyane nawe, hato tutaza guseba mu nzira, hato tutaza gutakara mu butumwa. Aba ari we tujyana mu butumwa, ntitukijyane ngo abe ari twe twiyerekana. Twakagombye kuba ostensoir, du verbe latin ostendere, montrer, kwerekana, tukerekana Yezu dutwaye. Ntaba ari twe twibonekeza no kwiyerekana, ahubwo tukareka Yezu agakura muri twe. Ubuzima bwacu bukerekana Yezu, Yezu wazutse. Umunyarwanda ati kora ndebe iruta vuga numve, baho ndebe ikabanziriza byose. Yezu mpa kwiyoroshya maze ukuzwe muri nge, buri munsi nkubone ngwereke abandi. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.